마시고 사노. 이곳 브라피치를 안고. 이미통고 이용고. 고원벤 이번에 이어스. 나는
narinda kurya na kuruma nuka mejo. Niko ngo bakena ya nitwa Max latex. Ayo niyo sasa. Bakena ni marangi. Ya tusiga, ugasiga. Ya gold sha, gold na nuzana. Na bunya marangi beshari. Hano tura marangi ya gold. Marangi ya Ari amuka kwibure mu gifaransa bafite marangi numiwe ndumva byose ujuwe fashe mu mutwe nzari ari we none aho ugiye kugirangaje n'abakozi kugira ngo rwese yumve igikorwa giye gukora yakiyumvemo neza barenyegeshije se ko bavuze ngo nababandi bafite amapisine usibye ko tugiye kuzakora pisine hano hanyuma ndakubwiye pisine mbira konja bya bindi ubona ngo pisine yazanye ibintu byo byo bisanga ibye gukabya bya bindi bya 00 bya buriburi Kami ni bawa fita malangi original. Umpama anda ni mampu. Umpama. Muka. No, umpama kau bangun. Cepat jangan bangun di sini. Wajar tu mula kau sunjir. Zinda jembum. Umf. Urat jibo. Urat. Zinda jembur itu. Urat jibo itu nak kulit. Yeah. Ubi urat. Muka urat itu masih itu. Wajar. Ia sabun. Yang zara yang je. Dapat kau jira vitamin. Umpama. Nanti anda umpama wes wes. Umpama kau bangun. Yeah. Baba ni. Ibyo gusa umushahara guta ubaza umushahara ase tawaje umko isko basho kuvana nza ndiskuze na jana imenye ne meso chakume ahubwo surundi bidyo bidyo kuziki igikoma kireho cyose ngo nimwe ahubwo nazingira ngo uje kumfasha kazi Jangan fasha kau sih. Jangan ini bukan diri. Aku mizir dah sepuluh kali. Tuh bapa ni baru kuskuan sekarang apa lagi? Aku. Siapa kau ni bapa? Anjalian. Basi si Hans. Kau nunggu ini juga Anje. Dah sila kamu sana ni mien dumesh. Aisy. Wah jujur yang mari. Kau kan gowit kau ni. Jangan itu cerai di koma ni muat. Nasoni murazanya byuka sanga nase abidarangiza kubura nje guteka n'igiko genda none aha ushireho igikoma nimwe aha n'azanga ngo sokwa nabo sa nzashuka nawe nikose Nunggalmu kau gawat. Jeza ho jeza, uramu kau gawramus. Alangguanu. Jangan jeza ha. Nene semanya, ubundi hanu ubundi babi mezabit. Jadi mana pangga kutoroka? Iyo taba bos. Uramus sa zura ubi ang. Banara torotse? Fuhamu nunggu. Noda sa nunggalmu. Ama amwe mukusha kukushure. Ya. Icara amwe umve. Aya majipo ya majipo ya. Aya mafuta majipo ya mapana. Mafuta mapana nzabwa wambaye. Sina number. Nawo umusire mujye ugere ikigari. Panaro. Zamenya ko wageze ikigari bigenze. Panaro y'umuhungu se. Panaro umuhungu se mu kubudi yambara manya. Semenya vizio turi mari. Oya. Gwa nyambi ki panaro yawe. Use mabuja bibonye. Eh nakoda na gari mabuja. Pamu mama wanyi. Abibonye. Nambaye panaro yawe. Mukush. Azabu kushuru na besha wawo Haa Se mkushi, unu mkushi ni mwono, chunde ya jano guti Haa, jano guti Mkule wa boss Wa mama wawo Haka se manya Wangie neza Unu mwono ngoro wa yowa Mwono wano sari pse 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 Haru kujena wagurukana Undi wa yomezo yu Nureba anjuri hali? Iye Ya rakuze njereza aragukamura wowe ako manya uko anje neza yaranshanyaguriye hano hanze ndumva na mutoni genda ndere wari wabona iki yari yakwereka iki yari yakwereka iki uriya mukobwa uriya mukobwa yari yakwereka iki anje umva nago basi umwana w'icyaro Ungana wicyana nange ndaje mbereke nkoreshe modeli yiwacu. Sara arankanga nkanga nkanje. Amenye ko tungana din. Hano ni wacu. Araje bagukushure nibereye aha ngaha. Ha.
ahubwo manyasha meze ngo ramasuka ahubwo se wa ntanu nterekeraho ndonga amazi y'igikoma da dore ngo ngo anja shaka mu igikoma kandi ntararagiza kukubona ukwa aherwe gusa ko ndukumva ngarwa kuki ubusa ko he munsa kuzane n'iryamiye ni anje nari ndi kuvugana nawe umvugana no kimwarange Nani kumubwira abe yafasha kumera mu rano Agufasha n'umuyaya ntago uzuka akazaka ari we cyamanyaka Yamaye gadata Ne c'est pas possible ça c'est quoi Nina Maje ari kompara pa nawe ndamushaka kubyemera What is this one Re ah ngo nguki Ari ko mama Ubu ko ko ndamirimo iri hano mwa none rwose Ntasoni Anje Anje mama mama Woz Wamushije amaze koko Oya Butu tanjuriza amaze umwana koko Yoga amaze koko Ako mama nawe anje ni mukuru Ushobora kunama nuko ko na Umva nkeneye kwa umuhamaza kwa akaya kuryama kandi wewe Gira vuba vuba urangiza hangaha Wako Gira ujye kuzana ibishyimbo aha vuba bitore Umara kubitora Bagwiro 20 by'ibishyimbo umva banza ushya amazi umwana yoga Sindareka no gukura Ibyo urabikora byose urabirangiza none ura kubirangiza kene ku mwana yoga amazi akaya kuryama gira vuba vuba kandi ubyose se Ndese Ibi ni ibiki imbere y'umwana uri gukora ibintu nk'ibi Nene se ntakora akazi kandi Haje vaye Niko ibi ni Ntakora akazi Ese gukora akazi ni ukumushyira mu maso Oya ari ku munsi uzugura mwaragiye kuryama tudere gushyiriza amazi yo Papa dore bari mwaragiye aje kuzana ibishyimbo byuzuye hano hano Ubu se nabyikorera nkabibasha Utabyi Ubu ndi bafatanye naje ubwo fata ibishyimbo Papa ndiye naje kumesa na ibindi nabikoje Wo wo shibye ni iki Ko wabwiye Niko ari ukacira ugashimwe umwana mu maso Reka reka nende kumukira nagire ntabwo niye nkucira Zaje so ziwanyu iri ayiya bubu Reka reka ndagucira nakuvanyeyo Oya ndagucira ndakubwiye ntuzongere kwica umwana maso oya ndagushiri uyu mwana ni fura yanjye uyu ni muto Yarase mucere ndi kugira sinzi ibyo nagira ariko nari ndi umwana nagiye ntaje guhaha da njya kuryama kujya kuryama ajye kuryama undi ajye kuza ibishyimbo nabanze ngenda bikore nyine nawe akora azaryama nabirangiza ikintu nkubwiye rero nabonye akazi muri Max Line ubu urareba ugasanga Uruganda rwiranye rutamemba kuri uyu mwana wanjye ashaka kujya kuzana mbese umushimbuza n'uwiki kujya utamutuma inyama n'amafaranga yawe Ntabwo kumbe yabwiye ko atarya inyama Ntabwo ari inyama Ntarya nta nyama jya Ntabwo ari inyama ra Hari zurya Ntabwo ari inyama Yewe Nibyo koko Ibyo uvuga nibyo Niko wowe ugiye kurya amapenge Papa ndananiwe nabyutse nkore akazi kose yicaye mutoni nandi ndashaka ko uyu mwana ahinduka umwisilamu akitabya nk'abandi urumva rwose nta muisilamu nta kibazo urazana ukashyira nawe nawe ntabwo nawe ugikora yananiranye kurata papa niko rugomba ariko uramuzi ariko ntabwo umuzi we umwana rwose ni umuturage abakabya subuza ubuzaba umusirimu uzaba uzabasha kuba mu makaro koko papa uzamugure n'imyenda yiduranye igwa ya myenda biri he ugomba kuba ku myenda ukamugabanyiriza ntabwo ngarana ni ukuba ko ngenda umukene cyane ku buryo akazi mbonye muri Max Line ku buryo nta mafaranga tugira twe ababyeyi murabyara uzi abakozi ba Max Line amafaranga bahemba ako papa ngo babaye amafaranga menshi menshi wabimenye ute ikintu umubwiye cyo baramubwiye mufashe mufashe mugende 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 mufatanye asige tujye kujya ya mugabo ugira kugenda nta kundi Nishoboka ngo tube koko mana
kandi mwana wa mwotsi wanyu shumereye nabi andi mbuye mwana wanje cyari mu gikoni Rumba dushira muziko rwana komeye. Eh. Shira ngo aho kibone. Tubone. Yego. Ariko yego. Eh. Ngo uri gucana rero hano hari ni imyotse. Eh, imyotse ni moye. Ubu turayimenyere. Turayimenyere nanga ari ubwa none nuko ntawamenyera gupfa. Aho buse ko ndibona aho atatangira no kuva. Ibyo amati ntago mbira nimbo nibyo niriye ndashima Imana. Ako sawura nyogoko. Eh. Ko nagushakaga. Ko nakomfasha aho kutuganira. Reka nce make yamaze mbiri. Ngushimiye kuri Alpha na Omega. Ngushimiye data ko wandemye. Ngushimiye kuri Imana ikomeye. Niyo mpamvu mana nkutakambiye muri inzu yanjye. Nguzungirire neza mana. Ndagushimiye data. Nukuri mana. Ndagushimiye kuri Imana ishobora byose. Oh Yesu we waravuze ngo utakambira uzamusanga umugirire neza. Ngushimiye kuri Imana ikomeye. Ngushimiye kuri byose mana. Oh mana ndagushimye gushimye kuri imana ikomeye mana nje imbere yawe mana nje imbere bwoko bwawe nje imbere yawe gushima mana yeah Jori money Pasha gukiza nanga kikomo fama utore akagenda nkuko nyine yagiye simushaka kugwanje aha ni wanje n'umugabo wanje nawe mwana wanje mushiye Nama mko. Karibu kwa wosha. Ushiku. Ungeza hana mazina nuki. Mga wani nukua wata. Karibu kwa juga. Jene bichi kani mga wani. Nibichi te. Sui kwa wata. Ichara uishi ngara. Ichara. Oya. Wimura. Kose kuko. Wimura kwa wabira nichi mwana. Mwana ndiku mwazi pijama somo kwa mbeze rgoza mga wundu. Yama shu. Kuri rgozi. Yama shu. Wimura huu ngana wanji. Ngabugane iki nanyo koko nabumvise. Ba twe turi kugana ku masomo yanje na kimpa papa. Amasomo? Yego papa. Amasomo? Umaze kubishwari ndakubwiye. Kandi mama mbuzima yanje. Mama yawe yambaza meze nk'umusazi wigaragura hasi ngiye kuno ntazi ngo arwihaye. None se amakuru yawe. Neza mutwaye. Sirene tese. Neza.
abana barize ntabwo bararya babuze se ngo bagaburire cyangwa watetse urababura nta yindi mashini none umutware wanjye urabizi rwose ko imana ishobora byose urabizi ko ari itubeshejeho niyo mpamvu nirengagije byose nkinarengagiza abana nkaba ndi kwambaza uwiteka ngo ndebe ko hari ikintu yadukorera iyi saha ntabwo abana bararya ndatashye mvuye mu kazi mbega muri makeya nta kintu wigeze ukora kibaho ubu wiriwe mu gito kuva mu gitondo kugera iyi saha isaha 12 ntabwo urateka urimo kwambaza imana mutware wanjye uzi ko imana ishobora umva ikibazo ufite umva tuza umva ikibazo ufite ngaho mbwira mwana we ni igiki kumbwiye gutya ngo mvuye umutima urankuka cyangwa ukunze reka umbwire ngaho mbwira ni ukuri ko imana ubuzima bwo mu cyaro burananiye none njye ndashaka kujya kureba data mwana wanjye bajya kumureba hehe nshaka kujya kureba data i Kigali rwose njyewe ngombe njyewe njye kumushaka i Kigali se umaze kuba inkumi narakureze uragahinja uranyarira urwanera dore aho ngeze sinkibasha gukora sinkihiga none ugeze igihe abahungu bamaze kukubona ugenda bagutera inda nasumubure sigare nangarage nyine wicara rwose ntabwo nshaka kukubwira uhagaze ariko numve ngo iki ariko ntabwo ubona ko mama yapfuye ubu se wowe ntagushaje se wowe ntagushaka kubaho neza dore papa yari i Kigali ari mu bizu byiza ari kumwe n'umugore mwiza ari kumwe n'ibiki n'ibiki noneho rero ntabwo wari uzi n'ibindi rero kaka wowe ndashaka kujya kwigarurira imitungo ya data